my people, how are you? Now my name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. None se Juno, urimo urakora ubuhiti bwa danje, uburirimbo bwinshi cyane, burimo buratwika mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Ubundi turavuga indirimbo nshyashya wakoranye na Bwiza. Ni indirimbo nziza cyane bita SOJA irimo iratwika bya atari. Banza ugira ikintu ubwira wayizi umusheri wawe. Nzakugwa inyuma. Kagwe muri Nyabarongo, na son ufite se, reba irafoto imaze iminsi imuracicikana ku mbuga, urimo urasomana na Bwiza, ngo none uraje ubwira umukobwa ngo ngabyo ngebye, na son ufite, ariko reba umwana gusohoka kirimbo keza cyane bita yushuduno urukundo rumurimo, ariko wowe ntabwo byumva wibire mu bakobwa urimo urasomana nabo gusa, ariko sha wa muhungu, urimo wigira kinani, ubundi uri umwana kuna gukunda, none wigiye mu bindi bikobwa utamenye, ariko ubundi Juno, tubwire biriya bintu wabiretse sinakatirana no sawa rero sawa uzakuramo imbwa yirukanka ku gasozi imwe ifite n'umurizo reka tukwihorere uriya mwana yagukundaga none uri muramwiyangisha rata Bwiza ubundi urukundo rwa Juno Kizigenza na Ariel Wayzi ubibona gute nanze mbyumvuka ntabwo mbimenyera ibyo turabikunze ariko kubera icyo uri kuza wisudeka hagati mu rukundo rwabo uri kuza ujyamo reba iriya foto imaze iminsi imuracicikana ku mbuga nuko utabitekereza neza Wayzi yarababaye byatari ariko tubwira ikindi kintu wabwira Juno nyuma y'iriya foto ngo my love subwe na son ubivuganye neza neza ufata umunwa wawe ukabivugisha iminwa yawe ibiri n'amatama yawe na son ufite ariko sinjya nkumenyera nawe undi ni gihe mpamvu uvuze ngo witeguye kuzamurwanirira ubwo zarwana n'abafana be n'abafana ba Wayzi ndetse na Wayzi muri rusange ako ubundi niki kimo kirakoshya kizatuma urwana kitubwire like soja nimba hajemo ibintu by'abasoja njyewe ndabitinya Bwiza na challengingaga umbabarire wimfatanye na Ariel Wayzi mu rwanda urugamba rwanyu hagati na Juno mu murwanire nk'uko mwabivuze njyewe ndigendeye Kora ma people mwakoze kureba ino video ni video operation y'indirimbo nziza cyane bita soja ya Bwiza na Juno Kizigenza ni indirimbo nziza cyane imaze amasaha make igiye hanze so guys zero mugiye kuri platform ya Bwiza ni hiri mu muremere mu mutwikiye muhita mugaruka kuri Kabera Series so guys zero ikintu cya mbere like comment and share bya byose birakenewe kandi guys ikintu kinitibagirwa bimwe subscribe kandi subscribe buri kantu kose kagezweho amakuru agezweho aho zambere cyangwa zambere ni kuri Kabera Series so guys rero ni indirimbo nziza cyane kugende mu sure Bwiza mu mureme mu mutwikire twiga amakuru nakagaruka kuri Kabera Series turi kumwe ciao ciao ibyo turabikunze ariko kubera icyo uri kuza wisudeka hagati mu rukundo rwabo uri kuza ujyamo reba iriya foto imaze iminsi imuracicikana ku mbuga nuko utabitekereza neza Wayzi yarababaye byatari ariko tubwira ikindi kintu wabwira Juno nyuma y'iriya foto